Ndwana Shyaka Jean Marie Vianney. Ngoma bei hari ni hanga. Ni muri Hoima. Rera Karube. Ubwo Hoima waje gute? Naje na bus. Kugira na. Nageze oh nimba baheta he. Kuva Kampala naje na bus. Kugera Kabare. Kugera Kabare nubwo nje n'indi modoka. Nari ndimo yajyaga mu kandi gace. Uvuye wahagutse Hoima ryari? Ubutse aho imejo asa saba sa munani ku cyumweru ejo nacuruzaga muri Hoima ku mazi nacuruzaga iduka wagiyeyo ryari ngiye muri 2015 2015 mpaka ndahageze rwose nta kibazo mpagiriye ahantu ubona ko harimo nk'akabazo ukiri Kampala nko muri gare hari gare zitari gukora neza bakwaka nk'amashiringi y'itike wakwishyura wakwishyura nk'amashiringi atavunze bakava kukugarura ariko hano ku mupaka aho ndahageze nta kibazo mpagiriye abantu barabibaza se kwambuka barabura kwishyura ngo amuhe urakoresha pasiporo wambukiye gutya ntarakoresheje abantu nyine wa wambukiye n'ubugaruka nambukiyeho rwose nta kibazo harimo imodoka mu mupaka ariko ntabwo haraboneka imodoka zari zisanzwe zambuka ziva mu Rwanda zijya muri Uganda cyangwa se ziva muri Kigali zijya mu bihugu byombi imodoka zagenderanaga uragenda uzifata mu nyuguti nanjye ubu nibyo ndi kwibaza ariko buriya wenda biri gutungana ndategereje watubwiye yuko ngo kutaza ngo byajya bitewe n'uko imipaka ari ifunze leta ni iki bitewe n'uko imipaka ari ifunze ubwo bivuga ngo wigeze ugerageza biranga nageze igihe cyo kuba nagaruka kuko nari mfite igihe nandikishije igihe kigeze birangira nyine bihuye n'uko imipaka ifunze ndavuga ati reka ntegereza nkajya ntegereza mvuga ati wenda mu kwezi gutaha bazafungura gutyo gutyo ngira nyine kiragiye ndavuga ati reka ntahe ndi gusura mu muryango niba ngombwa nzatura muri bizinesi na kubabi wumvise ryari ko imipaka izafungurwa byakiriye gute byakiriye neza rwose kuko abantu benshi batuziranye barishimye bamwe bakanampamagara tugiye kujya tujya mu gihugu gusura imiryango nk'uko byari bisanzwe na mbere urambutse uravuga ati mfite bizinesi muri Uganda ariko mu nzira ndanabonye i Kampala byoroshye ukurikije abo wagiye ubona mu nzira hari abo babonye bava mu Rwanda baza muri Uganda niba se ntabwo babonye ikizere cy'uko gusubirayo bizakongera cyo ni kiri wenda hari abo turi guhurira hano ntabwo nzi ngo bari kujya Uganda ntabwo ndabimenya gusa nyine kuba nabashe kuba naza mu gihugu ikigaragara cyo kuba Uganda nyemere ko ntaha biragaragara ko n'ubutani nsubirayo bashobora kunyemerera ko nsubirayo bagenzi bawe bana mwari kumwe n'abandi mwari kumwe n'abanyarwanda bakiri muri Uganda barahari bose babifata gute bo nyine nabo barabyumvise ko imipaka ifunguwe barishima kuko benshi bajya kubona mbere twarahahaga tukavuga ati reka dutware iwacu tukavuga ati wenda ngiye guhaha amezi atanu nashira nzatahe ariko ubundi wahahaga ukabura uko ubigenza nimba ari akantu ikintu ushaka kugura iwanyu ugafata amashiringi ukayasindika ku isimu wenda bakakugura nk'ikintu utashimye ariko wenda uvuga ati uko bimeze igihe nikigera nzataha nkirebe nshimye ariko hari icyo kidasobanutse neza hari abavuga bati imipaka yari ifunze arimo kutahaga ariko si umunyarwanda uri muri Uganda hari urwego rwo gutaha mu gihugu cye bo njye ntabwo nigeze mbigerageza ntabwo nzi nimba abenshi aho twabaga ababyumvaga bumva ko imipaka idafunguye abenshi bagiye bahamayo bakora akazi baravuga ati bigiye nikigera tuzataha nta muntu nzi wigeze yagerageza ngo atahe ngo byange cyangwa bikunde cyangwa byari ugutinya yuko wenda yambutse yazakenera gusubira Uganda wenda muri bizinesi ze bikanga ntabwo aricyo kibazo ikibazo wavugaga abenshi bajyaga batanga amakuru ngo iyo ugeze ku mupaka wa Uganda kubera ko bitemewe ngo hari igihe bagufunga ngo cyangwa ugahura n'ibindi bibazo ariko waba uri mu gihugu hagati
naho twabaga ukaba nta kibazo kindi wagira ariko bakubwira ko icyo kibazo kiri ku mupaka ukavuga ati reka mbe nihamiye mu gihugu mo hagati wowe aho akoraga wakoraga ibiki hanyuma umutekano wabyo mugingishije nkaho kutuvuga ti Kampala muri gare na nyishe ntibangabira umutekano w'ibyo wasize wizeye umutekano njye nafite amafaranga aho mvuye y'abavandimwe babiri nabo bajyaga bakorera bagataha kwanga business nyine nayifashe nubwo nakinze ariko ndavuga ati reka nsigaho umuvandimwe nintaha bikaba bikunda nzagaruka n'ibiba bidakunda ubwo nzamubwira abe niyakoraho n'ingufuri n'ibiki arebe ukuntu yakora wenda ayo mashinga yanyohereza n'ibiba bidashoboka gahunda yo gusubira ariko hari ibintu bimwe nkifiteyo.